buri umuntu ukora rap music hari ukuntu aba ari gutanga hope mu duce. No matter what happens, nubwo uyu mugoroba bitari sawa, gira icyizere ejo. Nubigenza gutya bizacamo. Gira icyizere ejo. Hari gahunda runaka imeze gutya izatuma ibintu birimo ejo bicamo fresh. Rap music tanga hope mu gace, ibyo urimo ugakomeza ukabikora ushyizemo imbaraga kubona bigomba kuzagira. kuko urabizi nyine mu mivugo umuntu aravuga akavuga akagenda yirata ibigwi. That is what we call hip hop. Wumva mu muco nyarwanda ibyo bintu byahozeho kuva na kera. So umuntu mukuru rero wakabaye ari kureba iyi video yakabaye yumva ko ibintu ubu ngubu urubyiruko rw'ubu ngubu rukora ni ibintu byahozeho, wenda usibye ko nyine byahindutse revolution nyine urabizi igenda isa bitewe n'igihe tugezemo. So rero ni ibintu bijyanye n'ibyo basogokuruza bacu bakoze, ni ibintu biri muri the same, biri muri mode imwe tu. Nuko wenda twebwe twabihinduye bikagenda bihinduka bikajyana n'aho iterambere rigeze. Rero ntago ntazumve ko ari ibintu by'abarara cyangwa se ari ibintu bigize iki, ubwo we azicare yumve message irimo aho ngaho kabisa, then narangiza abona judging tu yumvishe message irimo. Tubahaye ikaze, twongeye kubashimira abakunzi ba The Frame 24 TV. Uyu munsi ndi kumwe n'abajene bafite impano baza kubyumvira mu kiganiro kirambuye. Ntuze kujya kure y'inyakiramajwi yawe cyangwa se ngo ubone link uyikwepe. Ndi kumwe n'abanyempano baza kwiyumvira mu kiganiro. Ikiganiro kiraza kuba kiryoshye. Nkubwira ati niba ufunguye aka link ukaba warakoze subscribe, turagushimiye cyane. Tugushimira n'uburyo wowe ukora share kugira ngo impano nk'izi ngizi turi kumwe nazo imbere yanyu mubashe kuba zibashe kugera kure kandi zibashe gutera imbere nazo. Njye wagezaho kino kiganiro ni Victor umunsi ku munsi. Ndi kumwe n'abasore b'abajene kabisa, b'abasore bongere b'abasore kabisa. Baraza gutangira babibwira, ndahera iburyo bwanjye, baraza gutangira bibwira. Amazina ni Ivan Hola. I'm a rapper ndi yamini yabikaze. Njyana ya rap mu buryo bwose, muri rhythm zose bishatse kuvuga nkora hip hop, nkora drill, nkora trap, even afrobeat na killing ariko muri rap style. Ibumoso bwanjye umujene mukuru cyane kabisa. Okay, amazina ni I-Link konzo B16 kabisa. Nanjye nkora rap bikaze like amazina. Amazina nayo tu nkora rap, even in trail ndimo trap, try killing kabisa na bitu. Ivan, why hip hop, man? Impamvu ya hip hop, impamvu ya rap, impamvu rap, impamvu ya hip hop. Nagiye ngerageza kureba abantu baba baratwaye imitima y'abantu igihe kirekire. Kwa kundi imyaka igira ikagufata ugahagarika career. Abantu buriya bakoze injyana ya hip hop, niyo waba utahagaritse career, even na hit wari ufite cyangwa imbaraga wari ufite za gupushinga gukomeza gukora ibindi, iyo zisa nk'izicitse intege, hari ukuntu n'ubundi umuntu wari ufite hit muri hip hop cyangwa trap na drill, hari ukuntu haguma mu bantu bibaza ngo ari he. Hari imbaraga runaka njya numva abayambaye muri Korea. Yamba nifuza kuzayambara n'iryo mbaraga. I-Link. Kubera iki abajene twese sibyo abenshi muri rusange usanga dushaka fame, ugasanga umuntu nyine akintu araje inshinga usibye kumenyekana.
wowe kubera iki wahisemo uburyo bwo kuririmba? Ndahamya ko ushaka kumenyekana. of course nibyo nshaka ariko kubera iki kumenyekana rero? okay ikintu nshyize imbere cyane ni message nshaka kugeza ku bantu. Ntabwo ari ukuvuga ngo even ushobora kuba ufite message nziza ariko ukaba udafite uburyo ki ushobora kuyigeza ku bantu benshi. That is why nkeneye kuba namenyekana cyane kugira ngo bya bintu bindimo nshaka guhereza people bari hanze kabisa bibagereho. Rusange muri rusange hari ibintu byinshi umuntu ushaka kugira sibyo, haba mu muziki, haba mu iterambere ry'ubuzima, ariko by'umwihariko mu muziki. Ntabwo rero turi bubatindire abakunzi ba The Flame 24 TV. Abasore bafite impano reka banza ducishirizeho akapera ka danje. Akapera Ivan. Ukuntu bimeze turi abahanzi nk'uko mwabivuze, nubwo twagiye dukora indirimbo nyinshi zitandukanye ariko hari n'izo twahuriyemo. Buriya biba ari akarusho twahuriye nk'aha tukabaha hint y'ikintu runaka twahuriyemo. Hari indirimbo twahuriyemo n'umuhanzi ukaze cyane bita Pifla mukuru Pisa tugoye cyane mu buryo bw'imikoranire. Yarahabaye habera igihe aranabikora. Dufite indirimbo yitwa igifenke. Twari turi gusa nk'abintroducing injyana nshya twari tuzaniye abantu. Ntabwo ari nshya bushya nk'uko uburyo icurangitsemo nangwa uburyo iririmbitsemo, ni nshya mu buryo bw'imikorere kuko ni injyana twari twifuje ko tuzajya igihe dukoze tuzajya turebera kuri market iri hanze, turebe what need people bakeneye iki then tubaha injyana bakeneye. Aricyo bishatse kuvuga ko twagendeye kujya dukora injyana nshya igezweho kandi isa nk'ikunzwe, aricyo gifenke ariko rusobe rw'injyana. Reka tube agahinze ku gifenke. Hola hola it's Ivan hola she fanka mutwe dufentu kibyina icyo gifenke cyo kirya nashya yake dakijya nanbyinusha sake kibyinwa. Amen. Iki ni gifenke. Iki ni gifenke. Link. Aba happy boys bakubise ijya mu mafake kafumo. Kw'abahungu bakuru bakubise bari amijyosi cosmos. Iki ni igifenke fenke iki ni igifenke. Cyakora. Ariko murakonje ntago murinjira mu kiganiro neza. Ni gake. Link. Ni iki kibura? Iki kibura kugira ngo umuziki wanyu mwiza, imbaraga mutakazamo kugira ngo byibura n'abanyarwanda babashe kubona product zayo. Ikintu kibura hanze kabisa, urabizi neza music kabisa. Music kugira ngo hanze uyikore ugomba kuba ufite abasupport benshi batandukanye kabisa. Ikintu kibura kugira ngo music yacu ibe yagira ahantu igera hakaze kabisa, cyabura nyine abantu badufasha muri uyu muziki bakavuga bati kabisa bafite impano n'iki, abantu bakiyemeza bakavuga bati reka tubashoremo amafaranga yacu then natwe tugakora kuko dufite impano kabisa. Biragaragara tu impano irahari, ubushake bwo gukora umuziki burahari, ariko ikintu kibura ni ya support izavuga uti nkeneye gukora indirimbo uku nguku, nkeneye video then ukaba ufite umusaponsa wagufasha akavuga ati amafaranga ngaya dukore, ibisabwa byose ni ibi ngibi birahari. Then ibyo byose igihe bihari music kabisa wayikora ukayigeza ahantu hafatika kandi nawe umuziki ukawukora neza, n'umuntu wagufashije ntago yazanahomberamo kabisa. Ivan, hari uburyo abaraperi bagaragara ugasanga birica isoko mwana. Ugasanga birica isoko kwa kundi umuntu ashobora gutekereza no kugufasha, hanyuma yareba look yawe cyangwa se uburyo witwara, akaba ashobora gusubizayo ya nkunga yari yateganyije kugira ngo ukore cya kintu cyawe kizima. Ubona ari uko abanyarwanda batarakira monde y'abaraperi cyangwa hari indi mpamvu
bituma mudashyigikirwa nk'abandi barimba izindi njyana. ikintu cyo nemera cyo ni kimwe, akenshi wenda inspiration yo kugira ngo ube umuraperi akenshi hari ukuntu ikunda kuva muri tag uba waragiye ucamo, mbese uburyo wagiye ubaho, aribyo biba bituma akenshi usanga hari personalities uba waramaze gukura ahantu muri tag, bwa buryo isi yagiye kubabazamo, ariko akenshi burya usura bavuga ntabwo ari ibyo bintu, akenshi bavuga ati se ko nabonye kanaka bamufasha gufata iriya vura nangwa kuyobora bariya baraperi nangwa ahabwa ubushobozi butuma agira ijwi risa nk'irikaze kurusha abandi, ko nabonye nyuma y'igihe runaka bitamukundiye yahise afungwa, se ko nabonye nyuma y'igihe runaka we na manager we cyangwa we na ya supporting team ye bitakunze, kubera ko nyine hari ukuntu wenda yahise amera, ariko biriya ntabwo ari byo. Biriya ni icyaha kinini kwa kuri, n'ubundi niyo waba ari umuntu mu Afrobeat n'ubundi yaba afite indi character irengaho nyuma ya kwa kundi tumubona imbere y'amakameras cyangwa kwa kundi twamukekaga, akaba afite indi character wenda ya arrogance, afite ukuntu yitwara bitashimisha umuntu wese waba ukeneye kumusapotinga. Biriya nta hantu bihurira na quality y'umurapa, nta na hamwe, nta mu reference, nta muntu umwe twirefaringaho wakoze rap music wigeze adutoza ko umuraperi wese afungwa, wigeze adutoza ko umuraperi wese ari umunyamahane, wigeze adutoza ko umuraperi wese ari umuntu udashomokanye ngo na manager we. Injyana y'umujinya ishobora kuba injyana y'umujinya, kuko urumva hari abantu akenshi buriya abantu bakora indirimbo z'urukundo n'izindi sibyo, hari ikintu kenshi bakunda kuba batajya hari ikintu akenshi bataviziraho abantu bakora injyana z'urukundo n'izindi njyana. Buri umuntu ukora rap music hari ukuntu aba ari gutanga hope mu duce, no matter what happens, nubwo uyu mugoroba bitari sawa, gira icyizere ejo, nubigenza gutya bizacamo, gira icyizere ejo, hari gahunda runaka imeze gutya izatuma ibintu birimo ejo bicamo fresh. Rap music tanga hope mu gace, ibyo urimo ugakomeza ukabikora ushyizemo imbaraga kubona bigomba kuzagira. I think icyitegererezo, umuhanzi w'icyitegererezo watumye uvuga ati cyakora reka mfate umwanzuro, uvuga ati nanjye mu muziki nanjye mbibakoreye. Kabisa umuhanzi w'icyitegererezo kabisa. Mfite wenda nk'ukuntu nakuze life yanjye, nakuze nkunda iriya tag life ya Tupac babayemo n'iki. Tupac kabisa ni umuntu w'icyitegererezo bikaze, ariko especially hari n'umuhanzi nakundaga mu Rwanda, umuntu bita hipop kabisa. Tukiri za secondaire tugitangira gukora umuziki kabisa, college kabisa hubahwe kabisa. City gitugu mwese mwize ku Gisenyi nyemera nibi kabisa. Hari ahantu icyo gihe ahantu hose nanyuraga na ritafu na hipop kabisa. Na demarishe ariko shabaze kuri demarishe sharap kuri J kabisa, even if nubwo ubu ngubu wenda atagikora music amereze inspiration yampaga icyo gihe kabisa, kuko yaririmbaga ubuzima muri za ndacyariho ndahumeka, ibyo ubona n'iki kabisa, akantu gatoya ndacyariho ndahumeka, naheje kuva kera ariko nakomeje kuruka, mwanteye agahinda ntawaruzi ko nabakizigenza muri muzika, muri iki gihe ndimo cyo gukora izina cyo ku mihanda, buri muntu anyereka peace, ndubashwe ariko sindenze mu biciro, ndumuhasara namuhanga ubahwe. Njya mbona ndavuga ngo ikintu yakoze mu bantu, ubona ko umuntu wese winjiye muri hip hop tavuga kubera iki tafu mwana urabona bakoze ibintu birenze. hari akantu buriya ibintu byose bibaho ku isi, buriya abantu bagomba gutandukanya. Buriya hari kuba umuntu yaragutanze mu kintu, ariko kwitwa umwami wacyo njye buriya ntabwo mbyemera. Buriya tafu ikintu mudakundira ni kimwe, bemeye gukora iriya njyana kuko muri ya myaka yabo banayitangiye atari nk'uko kuba umuntu ashobora gufata nk'akantu k'akarara ka marine kari aho, bo bayitangiye ufatwa nabi cyane mu gace, umuraperi yabaga ari umuntu mubi mu gace, ariko barihanganye barayikora, bagira n'urwego bayikuraho, bagira undi bayigezaho,
ari nabyo byatumye na n'ubu isaha n'ubwo wenda batari gukorana imbaraga cyangwa batakiri gukorera hamwe nk'uko twari tubazi, ariko umwe ku giti cye afite ukuntu yavuye muri Tuff Gang ameze, afite n'izina, afite na package bamuhaye. Muri iyi mpamvu ya Tuff Gang njye ntakubeshye 90 cyangwa 70% no kuba baradutanze mu kibuga. Agaruka ko barenze cyane, nakubeshya ko bararenze man. No, nibyo icyo ndacyemera. Hari na byinshi bazi no kuturusha. Even nibyo turimo tuzi ko babidutanzemo, barabaharuriye. N'inzira impamvu turimo hari ukuntu dufite n'icyizere cy'uko ejo hari ukuntu twarabibonye uko byabagendeye bihangana bakabikora, twarabibonye ko they got something, hari ikintu bahakuye. Ariko impamvu nyine hari ukuntu batahabwa much respect kurusha abandi cyane, harimo n'akantu ko kuba ari ba nyiri ikibuga nangwa aribo badutanze mu kibuga, numva ariko nabyita kuruta uko tara zabo ziri hejuru, kuko hari ukuntu nabo ubwabo bagabanyije imbaraga bakoraga. Indirimbo wisangamo cyane wanditse wowe. Wanditse wowe kabisa. Wanditse ukavuga ati cyakora aka kantu kabisa karamfasha, imirongo mikeya atari cyane ariko mubiteho. Hari indirimbo nakoze n'umwaka ugeze nko mu kwa gatatu bita Mpuzenzi. Green P. Green P ni Mozembizi. Nawe yita Mozembizi. Njye nayise Mpuzenzi kuko buriya COVID 2020 buri gitangira nyine muri 2020 hari ukuntu twari tubayeho. Ntabwo nakubeshya, ndamwe mu bantu wenda bafite ukuntu babibona, kuko nanjye nabayeho kimwe n'uko undi wese yaba abibona. Ngiye COVID 2020 hari ahantu yansanze, hari n'ahantu yanteretse. Kuhava hari ukuntu bisa nk'ibigoye. Indirimbo Mpuzenzi ni indirimbo iri singo ni jyenyine nayikoze nshaka kuvuga kuri buri muntu wese ahantu abari, ibintu byose abarimo. Hari abantu be abazi, naramuka agira ikibazo aho hantu cyangwa naramuka agize ikintu akenera aho kidahari. Hari abantu bawe ibintu byose uhora urimo uhoze uzi nubwo wiyicariye kuntu. Hari umuntu depanage ya mbere kudepana, sinzi niba mubyumva, ese bwabufasha gusa nk'ubwihuse ahantu hose uburi nanga ibintu byose urimo. Hari abantu baba basa nk'abari hafi yawe. Kukaririmbo Mpuzenzi nibo nashakaga kuvuga. Nabaho agahinze kambanza karefreto. Mpuzenzi neza amaniga yanjye abahagerera igihe babikora neza, bo nibo banjye. Mpuzenzi neza akavesi ukuntu kagenda kuvuga numva iyo ntiyigeze ikora, gukura ndibe nayo ntigikunda. 2020 size dore ibyacu twikoreye ariyo ntera ruwo musada ariyo ngido. So take a breath, be your boss, be your wrong hero, pretending it's the thing you gotta hide your mess far away of the haters, cause ain't no one gonna hate. So feel merciful, you be good, do good, feel good. Pretend at all ain't no showing off. Is my doing it is master, killing it is my shit. In this ring, which I mean that's my pride. Cyakoze akora gutya. Nanjye ndemeye kabisa. Ariko rero buriya ababihishemo uzi igifizike yicaranye hariya ababihishemo kabisa. Ariko ku ishuri biragenda se? Ku ishuri urabizi ko ari hasoto, ariko bigomba kuba bigenda hejuru cyane, imbere cyane, hejuru imbere, kuko urabizi tugomba kuba ari ahantu tuhatambuka fresh kabisa. Umuntu akurebye urabona ko ukiri umujene, mu maso ntabwo ushaje nkanjye. Oya turashaje. Abaraperi muri rusange hari uburyo ngo batajya bumvikana n'abantu. Hari abo ndi kuvuga Ivan agaseka, buriya arabazi. Ivan urabazi? Hari abantu ngo batajya bumvikana n'abaraperi.
ubwo bavuga ko nyine abaraperi bafunga imitwe, akaba ariyo mpamvu wenda n'injyana bidatera imbere. ubona iterambere rya hip hop haba mu Rwanda urumva hanze bamaze kugira icyo bageraho, ariko natwe mu Rwanda turacyakeneye ya support igaragara kugira ngo umuziki wacu utere imbere, cyane cyane muri hip hop. Ubona ku myandikire harimo ikihe kibazo? ku myandikire wenda cyakoza imyandikire ntabwo nayinenga nyine tuniki. Buri muntu burya umuhanzi niyicara agakora indirimbo aba afite ikintu yashatse kuvuga tu. Rero ikintu kiriho wenda abanyarwanda ikintu dukwiye guhindura mu mitwe nuko utagomba kujajinga umuntu kubera ko yakoze indirimbo imeze uku nguku, wenda yanditse indirimbo wenda ashobora kugira uko nyine. Wenda n'abahanzi natwe ikintu tugomba guhindura, niba uzi neza ko ugiye gukora indirimbo izumvwa n'abantu benshi tu, wenda ushobora kuba ufitanye beef n'umuntu runaka ugashaka kuba wavuga ati reka murase muri beat yanjye, ariko tekereza ko iyo ndirimbo ugiye gukora hari n'abantu benshi bazayumva tu. Iyo message wayigeneye umuntu runaka wakaba uzayimuha private nyine ku ruhande rwawe tu, ntabwo wakaba uyizana muri industry. So rero icyo ngicyo wenda nicyo nanenga nyine, wenda ku bantu bazanye beef nyine muri music cyane, ako bifite umumani industry. Of course nyine iyo mfite ikibazo nawe nyine wenda itangazamakuru ryo riba rishaka izo beef nyine n'iki, bakavuga bati runaka yasereye nuko, then bagahita bandikaho n'iki muri hagahita hashya byatari tu, haba hahiye bikaze. Ariko hari abavuga ko buriya ngo iyo udafitanye n'umuntu n'ikibazo, kuvuga ibintu byawe ntabwo biba bikora, ari ibintu biraho. Iyo umuntu arwanya umuntu ukora, iyo ukoze barakurwanya nyine, niko yabimeze. Of course nyine beef nyine muri industry ntiyabo, kuko n'ubundi baravuga ngo hari abantu ntihabura uruntu tu. Muri industry ibyo ngibyo ntibyaburamo nyine. Wenda ikintu abanyarwanda bagomba kumenya nuko batagomba gufata abantu bose ngo babashire mu gatebo kamwe tu. Ikintu kiriho umuntu ukora hip hop cyangwa se n'umuntu ukora rap, trap n'iki byose ntabwo ari ikirara nk'uko wenda muri sosiyete nyine mu Rwanda iyo bumvisha umuntu akora hip hop bahita bamujajinga ukundi kuntu tu. Ntabwo ariko bimeze. Abazi abantu barabazi, nanjye ubwanjye nakwiheraho, wenda abantu banzi neza bazi neza ko ntari ikirara, baranze kabisa. Niki wenda ntago ushobora kumbona physical, ushobora kumbona wenda uko ngenda cyangwa ukabona uko nambaye ugahita unjajinga ukundi kuntu, ariko umuntu tubana niwe unzi neza. Umuntu tubana kuko abazi character zanjye zose, ntabwo abazi neza ko ntari umuntu mubi tu. Yego ntabwo ndi umuntu mwiza 100%, ntabwo bibaho tu kabisa. Indirimbo ya trap wakoze ukiyumvamo neza muri iyi minsi, agakora kakagukorera umuti, yaba yaragiye studio cyangwa se itarajya studio, sibyo? Akantu gato tumanukiremo kandi bavugira isoni. Oya nta soni, oya nk'umuhungu ngaho bikore kabisa. Indirimbo zo ni nyinshi tu. Hari indirimbo first of all, hari indirimbo twakoze bwa mbere ni indirimbo itajya imva ku mutima aho naba ndi hose n'iki, indirimbo bita urukuta ndiriraho tu. Niyo the first song twakoze kabisa. Ntabwo na Ivan na n'undi muhungu mukuru nyine wo muri hip boys, nubwo atahabaye Sapajo nari ariko mu kiganiro gitaha ndayiza akazaba hari, utazaba hari kumutegura. Ni umuhungu mukuru cyane kabisa. Shalapo ahari kamugereho kabisa. Ntacano bashaka. Cyano igomba kuba ihari, ariko apana kwa kundi tu. Agacano yitwa gute?
abahungu bakuru abahungu bakuru 50. magana abiri na 250. Abahungu bakuru 250. Yeah. Hariho indirimbo zingahe? indirimbo enye. Ndakurahiye. Mama nizere ko atazaza kuyitwara. Oya ntabwo ababyeyi ntabwo Ubundi ayibanye mama wazicana. arayizi yitabira no ku ndirimbo yanjye Reka. nawe yarabaye amaze kuba inspired ijya kurisha ubundi hari ukuntu bavuga atera ku rugo mu rugo urabanza ukabakonfirima bakamara bakanakunda n'ibintu uri gukora kabisa kugira ngo ukomeze trap music ugiye kumanukira reka dusubire muri bya bihe bya kera nyine tukinjira muri industry kuri college bahita babibuka kuri college imbere cyane bahita batwibuka gwitsabwa ni ku rukuta ndiriraho ni ku mihanda aho ubuzima buduhantuki sanga duhanganye n'ibibazo by'ubuzima agahinda intimba ku mutima nibyo we ntera kubabara kwariko nyagasani wobure bera imfubyi n'abati shoboye ndabizi ntugihombye iminsi yose tugutakiye ubu twumva nubwo twumva twihorera mana reka nkwibariza ikibazo ndabaza kubera iki minsi yose tugutakiye ubu twumva nubwo twumva twihorera icyo ni ikibazo nibaza Jamen, kuri college babyibuke muri soirée ya kubera icyo abaraperi bakunda kubana n'abantu neza cyane niyo mpamvu usanga bafite inshuti nyinshi cyane ariko ugasanga nanone inshuti bafite ziri muri side yabo cyane no kubera ko bumva ibintu byanyu byo muvuga niyo impamvu wenda y'izo nshuti nyinshi iki kintu cyo nzi neza cyo nanemera cyo ni kimwe umuntu ukora music cyane cyane ya rap kuko njye ariyo nkora hari umuraperi bita Bushari yaririmbye ngo tabati ntabwo nzi n'abantu bose barasobanukiye ikintu yavugaga ingendo kabisa ntabwo nakubeshya abantu bakora rap shit dufite akantu ko kugenda imisozi turayimara tugenda duhiga abantu kabisa ntabwo nakubeshya uricara ariko ubizi ko niba wicaye n'ibyo waba uri gukora byose nta hantu biri kugera ugara move on ukagenda ukajya gushaka abantu ugatigita kabisa niyo tabati umuhungu yavugaga kabisa umuhungu Bushari pisi kamugere ku pisi kabisa yari ari gusobanura neza cyane Isaac byari akabazo nyangira k'amatsiko buriya ni imbaraga kiziboneka mu gushyigikirwa imbaraga ziboneka mu gushyigikirwa ukabona ibintu by'abantu ababyeyi n'abambere bagomba gushyigikira ibintu byawe sibyo abantu bakaritsiye ukabona arumva ibintu byawe ni imbaraga kibiguhereza ni imbaraga biha umuziki muri rusange imbaraga nyine biguhereza urabizi neza ko bavuga ko nta muhanuzi wabo kameme niba ukora ibintu mere wawe cyangwa se na famiye yawe first of all ikabona ko ibintu uri gukora ari iby'ukuri bakaba mu bantu ba mbere bagushigikiye karitsiye nayo igahita iyamanika ikavuga ati kabisa umuhungu wacu agomba agere kure kuko turabona ibintu arimo abishoboye kameme iyo support niyo ya mbere bikenewe iyo ubonye iyo support n'ahandi hose urahagera ugatwiga kabisa abantu bagahita babona ko birenze kubera iki kubera ko kwagushigikirwa nyine kw'abantu bakuri hafi ni ya fondasiyo izatuma ugira uzamuka kuko urabizi nta inzu ntiyahagara idafite fondasiyo gushigikirwa n'abantu bawe bakuri hafi niyo fondasiyo kabisa muri rusange rero abafana turababwira iki bakora iki abafana ikintu nabasaba umuntu wabonye hano rwose bwa mbere kuri The Fame 24 TV amyaka atari n'ubwa nyuma ntabwo ari n'ubwa nyuma umuntu uri kubabona rero akaba avuga ati ahubwo nabakunze uko zino video zigera ahantu kure nubwo yaba yarebwe n'abantu 50 burya bari support ikomeye cyane ku muntu wayirebye nshimira n'abantu rwose bakunda rwose gufungura
link ari abambere views ya mbere bana ndagushimiye kabisa ndagushimiye kuri The Flame 24 TV aho uri hose kabisa abari support ikomeye uri kuduhereza babwira ko ni abahungu bakuru 250 ugereyo urebe indirimbo zabo enye ziri kuri channel yabo hanyuma ukore like subscribe share bibutsa ko nge ni Victor ndi kumwe n'abahungu bakuru 250 happy boys in a drill kabisa uri muri drill cyane ariko se niyihe mpamvu ya drill man ngiye ko drill ndi kubona ari fake impamvu ya drill ni ya mpamvu twatangiye tukubwira ni impamvu ya friend muri gucuruza wenda bishobora kuba byarabayeho mbere ari kugira ngo message zibanze zigire imbaraga kuruta uko yari music ariko ubu ngubu hari ukuntu ari ubucuruzi cyane kuruta n'ibindi niyo mpamvu nyine turi gukora drill nuko drill hari ukuntu iri trend kurusha izindi njyana mu Rwanda bari kuvuga ko ku kintu cya rap cyangwa se n'ubuhanzi muri rusange umuhungu twaganiriye ejo bundi ari kumbwira ati ikintu kisha abahanzi ni ibiyobyabwenge akajya muri studio ugasanga ngo ububyeri abana murabizi mwege mugerayo ubona hari impact nini bigira nyine impact negative bigira ku muziki n'ubundi muri rusange cyangwa se ahubwo ni inspiration buriya hari ibintu buriya abantu kenshi cyane abantu baba bavuga ibyo usanga ni abantu baba batazura kenshi umuziki buriya nta kuba wajya nko mu kirori ugasanga nk'ubyeri akaza kuba nk'akaduruvaye inyuma buryo ubishinjije byera amakosa ufite ikibazo kuko nta hantu kuri iyi si hari umuntu aba atabona izo nzoga ntabaho kandi nta hantu hose aba ari akaduruvaye ahubwo ni n'ahantu hakenewe no kuba hari n'abantu bafite vibe nziza basa nk'abari kugira ibintu basangira kugira ngo uze kubicaramo mbere na mbere ntubakuremo kuba bakonje nangwa bari mu bibazo bagomba kuba batari mu bwigunge mbere na mbere kuba mugiye gutanga ikintu kizagera mu nzu y'abantu bigunze cyangwa bameze bate ariko still kikabakura mu bwigunge niyo music mugiye gukora niyo mpamvu bibaye byiza ahubwo kuba wasanga hari abantu bicaye ukuntu bafite ukuntu bari gusangira biriya ni sawa cyane ho inspiration bigomba kuza ahubwo ikibazo cyaba kuba nkawe nyiri record session y'uwo munsi we muhanzi kuba wajyamo ukibagirwa icyakuzanye ukanywa wenda ukanasinda naho kuba wahagera aho hantu haba inspiration nta kibazo na gito abe namba ubishyize hanze byose kuko ni ukuri rwose ntabwo umuhungu arahatwite hanyuma Alec ndagaruka ku kintu cy'inama muri rusange uburyo imibereho urubyiruko rubayeho uyu munsi akenshi mpamya ko indirimbo muhanga nyinshi zigera kuri abo bantu tungana sibyo ari nabo bazumva cyane kuko abasaza bura ntabwo babyumva cyane abavuga ati ariko se nigeze guhura n'umuntu aravuga ati se ariko harya ngo abahungu baceza ibiki ngo baceza ibiki urumva ntabwo bazi ko ari n'injyana ngo baceza ibiki wajya baririmba nk'impara ariko umuziki ugira evaluation kugira evaluation hari aho uva hari n'aho ugera niyo mpamvu nahisemo ko tuganiriza n'aba bahungu bakuru 250 aka Happy Boys Ivan and Eileen kabisa kuri YouTube ugenda urebe igifenke no ndirimbo ya mbere yankuye igifenke kabisa ugenda urebe ifite views n'amagana Eileen ku kigendanye no gusevinga abajene mani cyangwa muri nacyo ariko gusevinga mani bidakwiye akanama gato birakwiriye kabisa akanama kubitekereza n'inama ushobora kugira umufana wawe ugukunda ndabizi mani firiya kuri college hari abafana
ndabizi kazabagera, abo ku mutima. kagomba kubageraho kabisa. kabisa. Akantu gato rero, Okay. Inama wenda umuntu yabahereza ni iki? Okay, ku bintu bijyanye na save, okay, urabizi nyine ibintu byose tugomba gukora, tugomba gutekereza nk'abatazapfa ejo tu. Ugomba gukora utekereza ko ejo ahari. Mu bintu byose ukora ugomba kuvuga uti wenda ni urugero, niba ku munsi nkoreye 2,000 cyangwa se nkoreye 2,500 ni iki tu, wenda ni amafaranga makeya nanze y'urugero, we nyine tugendeye ku ijanisha abanyarwanda, nyine umunyarwanda yakabaye abona uri hasi nyine ku rwego rwo hasi, urumva. Uyu urabizi nyine tugomba imibare ntabwo hejuru cyane byumvikana kabisa. Okay, niba ukoreye ibyo 2,000 tu, ntabwo wakavuze uti wenda ni urugero uti nkeneye icupa, nkeneye cyangwa ni iki, even ukeneye no kurya, n'ibyo ngibyo urabikeneye, kandi ibyo bintu byose urabikura he? Muri ayo mafaranga 2,000 tu. Wakabaye uvuga uti wenda ni urugero nkoreye 2,000 uyu munsi, ntabwo ndavuga n'ibyo 2,000 nakoreye uyu munsi uti reka ngende nywemo icupa, kandi muri ibyo kandi nkeneye kurya, nkeneye no kwambara, nkeneye n'iki na ya saving tu. Ngomba kugira ute? Nzigomwa kimwe ariko nkora ikindi tu. So ikintu rero aho ngaho nk'umuntu uri kuri iyo level, inama nakabaye mugira tu, nuko yakabaye avuga uti niba nkoreye ibyo 2,000, okay, nzishura inzu, nkore n'iki, wenda amafaranga agomba gukoresha avuga uti nibura ibintu byose yabikuyemo, nibura akasevinga 5 ku munsi tu. Ibyo bintu bikoze gutyo uko nguko, even ku kwezi ukorera ayo mafaranga yose wariye wishyuye inzu, waba usevinze 20 tu. So ayo mafaranga uyasevinze ugiye ukakarikira ku mwaka, harimo amafaranga menshi tu. Kanyuma y'igihe runaka yazakubyarira umusaruro. So ikintu rero wakora, buri bintu byose ugomba gukora mu rugero tu. Twibutsa abakurikiye The Flame 24 TV ko ndi kumwe n'abahungu kuri YouTube bita abahungu 250, Happy Boys. Subscribe, like, share and comment. Urabona ko bafite ibitekerezo bizima. Nyamuneka ntimuzatume bipfa ubusa ngo bibajabukure, ntabwo byatujabuka kabisa, sibyo se? Nkwibutsa ko rero nta kindi kintu usabwa kuri The Flame, ni ukugenda hakoza ku subscribe. Hari impano ni nyinshi mu gihugu, hari byinshi tubagezaho. Uramutse ubona hari ikitagenze neza, comment nicyo zibereyeho, kugira ngo mu biganiro bikurikiraho tujye turushaho gukosora ibitagenze neza. Mbibutsa ko share ari ikintu cy'ingenzi. Ikiganiro ni The Lightness, aho tuganiriza impano zigiye zitandukanye. Ndi kumwe na Link ndetse na Ivan. Nakomeje kuvuga amazina yabo kugira ngo mubashe kugenda kureba kuri YouTube ibikorwa byabo, birivugira ubundi. Niba uzi ko rwose hari aho bitameze neza, ukora double working. Uturuka mu muryango w'abakene, ntabwo ari yo mpamvu, ntabwo wavutse ugomba kuba umukene. Ugomba rero no gukora cyane kugira ngo ubwo bukene ubashe kuvaho. Niba uzi ko urwaye, Imana ibibizi, izi ko bigomba kugenda neza cyane. Nimba ukurikira ikiganiro cyacu, turimo turagana ku musozo. Nkomeza kugushimira wowe rwose uzakomeza kubana natwe kuva iyi video itangiye kugeza irangiye. Turagushimiye cyane rwose, waduhaye umwanya wawe, kandi umwanya wawe ni uw'agaciro. Hari ibibazo 5 njya nkunda kubaza abatumirwa kuri The Flame 24 TV. Mbibutsa ko njye ni Victor, ndi kumwe n'abahungu bakuru 250 kabisa. Gende kuri YouTube bakarebe. Isengesho ryawe ryibanda bisabira abahe bantu bababaye, isengesho ryanjye, abantu ubona ashaka akavuga ati abantu mbagiriye impuhwe, ndayibanagira impuhwe.
kuko ndi umuntu impuhwe ze ndazigira. Eh, Isengesho ryanjye ikintu cya mbere ryibandaho, ya, ntabwo nahita mbeshya ntakubeshye, mbere na mbere ni music. Ya, kereka ndi gusenga nsaba ko hari imbaraga runaka zaziyongera muri music dukora, kuko nyine mbona hari ukuntu ari industry isa nkaho bayisiga ahantu ku ruhande ukuntu. Ya, kandi mu by'ukuri nayo ba nyiri ukuyikora atari ba nyiri ukuyiteza imbere, nabo kimwe n'abandi bose ntako tutagira, duhera kuwa mbere kugera ku wundi aribyo turimo. Ya, nk'uko umufootballer ahera kuwa mbere akagera ku wundi, natwe duhera kuwa mbere tukagera ku wundi turi muri entraînement twandika turepeta. Mu ikintu cya mbere nsengera umuziki, cya kabiri utameze neza, hari abana nk'umuntu n'imfubyi n'abapfakazi. Byamenye cyakora kabisa, ibyo bintu ni bizima. Bazirikana. Ubundi haba harimo ikibazo cy'umuco nyarwanda, ndakibaza Ilang, ariko se ubundi akazina kawe ni ngombwa kukavuga? ntacyo bitwara. Umuco nyarwanda habagaho uruhimbi. Uruhimbi uraruzi fa? Uruhimbi ntabwo uzi. Ntabwo uzi. uruhimbi kabisa ndaruzi. Uruhimbi rwabaga rumeze gute? Baterekagaho iki? Uruhimbi nyine tuba Babu ntarwo azi we. Nta n'akajambo na gato. oya uruhimbi se hari nka kwa kundi nyine bavuga ngo wenda ngo amata ngo ari ku ruhimbi. Ni etajeri y'amata. oya nyine ni stuff like that. Ni ibintu bijyanye biri muri iyo sanse nyine wenda ntabwo nabasha kubisobanura fresh nyine wenda, ariko mfiteho nosiyo nkeya, ntabwo nabona zero natera bon sanse uko biri mu Kinyarwanda bon sanse. Inkuyu ni iki? Inkuyu. Iyo ni uruhu sibyo? Inkuyu ikibazo. Inkuyu. Waragiye inka? Aha, inkuyo ni ikire. Ntabwo naragiye, ariko nyine ageze ahantu baragira. Ibaze utazi inkuyo wararagiye inka shawe. Waravukiye muri pusipusi mu mata no mu buki. Inkuyo ntabwo uzi ko ari ibyatsi bahanaguza inka. ibyatsi bahanaguza Gapapu yavukiye mu mata no mu buki ndagati. Ahubwo ikibazo haba harajemo n'akantu ko kubyibagirwa, kuko muri classe buriya hari ukuntu tubyitwa twanabyize no mu Kinyarwanda cya primaire kabisa. Ubundi abaraperi bazi ko bazi Ikinyarwanda tuba dukizi n'ibyo, ariko hari igisa nkaho kidahuye n'umuziki cyane buriya. Fab, icyo wabwira umuntu wenda uzareba ikiganiro akaba ari mukuru muri age ziri hejuru cyane, akaba azi ko wenda ibintu muririmba by'amahamba muvuga byahozeho kera, ariko buriya byahozeho buriya abanyarwanda bari abaraperi. Abanyarwanda bari abaraperi kuko urabizi nyine mu mivugo umuntu aravuga akavuga akagenda yirata ibigwi. That is what we call hip hop. Urumva mu muco nyarwanda ibyo bintu byahozeho kuva na kera. So umuntu mukuru rero wakabaye ari kureba iyi video yakabaye yumva ko ibintu ubu ngubu urubyiruko rw'ubu ngubu rukora ni ibintu byahozeho, wenda usibye ko nyine byahindutse, revolisiyo nyine urabizi igenda isa bitewe n'igihe tugezemo. So rero ni ibintu bijyanye n'ibyo ba sogokuruza bacu bakoze, ni ibintu biri muri the same, biri muri mode imwe tu. Nuko wenda twebwe twabihinduye bikagenda bihinduka bikajyana n'aho iterambere rigeze. Rero ntazumve ko ari ibintu by'abarara cyangwa se ari ibintu bigize iki, ubwo we azicare yumve message irimo aho ngaho kabisa, then narangiza abona judging tu yumvishe message irimo. Inama y'umunsi yagufashije uyu munsi, akaba hari aho yaguteretse
akaba ari n'ibyo umaze kugeraho kubera iyo nama yagufashije. Ivan, twihuta cyane. inama yamfashije inama yamfashije ni akajambo abantu bose bakunda gukoresha, bakubwira ngo kura amaboko mu mufuka. Iteka igihe cyose, yaba ari ahantu utuye, yaba ari ibintu ukora, ikintu ushinzwe, igihe cyose ahantu hose waba uri, upfa kuba utagikoze. Nta wundi muntu n'umwe kuri iyi si ya rurema uba wakigukoreye, usibye ko finally uza gusubirayo ugasanga kitakozwe. Nta yindi report ibihari. Finally ni ukuza gusubiraho cyari gukorera ugasanga kitakozwe. Fab, talent ikizamuka, baba bari gucamo, si bo bonyine, abantu bose babiciyemo, nawe uracyabicamo, wenda twavuga ko urugendo ruracyari rurerure. Muri rusange ijambo rimwe. Ijambo uko biba bitoroshye pe, biba bigoye kabisa. Ijambo rimwe ryamufasha. Nuko yakwihangana, ikintu namubwira ati never give up. Cyakora peace up rero ku bari badukurikiye, nizere ko mwakunze aba bajene bahatari. Hari ikintu Ivan ari kunyongorera ashaka kuvuga. Nari ngiye nibagiwe gatoya, hari label nshyashya iri kutwakira, bahita Kendray Music. Hari ahantu turi gutekera ibintu, igikoni cyayo. Hari igikoni turimo dutekeramo ibintu byacu hano Kicukiro, mu banyamakuru hafi na Mount Kenya. Turi Kendray Music, turi Kendray Gang, turi banini, turi bagari, impano zose, producers, abahanzi bose, mutwitege. Ni ibyanyabyo. Cyakora reka dusezere rero abari badukurikiye, nize ko nta namiganye ijambo. Buri wese wenda yavuga nk'imbuga nkoranyambaga akoresha, Facebook ninde, Instagram. Nkuko nabwiye ko stage name ari Ivan Hola, kuri Instagram nitwa Horanimana. Horanimana. Fabo link. Amazina nkoresha kuri Facebook, Pack Fabrice. Noneho wajya nko kuri Twitter, mfiteho na account kuri Twitter ni Irankunda Fabrice. Peace up rero, nizere ko n'ubutaha nimba tumena mu kiganiro nk'iki cyari kiryoshye. Cyari sawa kabisa, twigiye ibintu byinshi. Imvura igwa nyine nisubira tu. Mukore gutya rero kabisa. With the frame Evan, anytime. Turi kumwe rero. Peace up ku bafana. Ciao.